Nitwa Dukunda Abubakari, wacu mu karere ka Nyanza, naje i Kigali nje gukora akazi k'ikimotari. Impamvu naje gukora i Kigali rero, nanjye numva bambwira yuko i Kigali haba amafaranga. Kigali ngo urakora bikagenda. Ubu nanjye nicyo cyanzanye i Kigali, ubu ngubu ndi gushakisha ndebe koko uko bimeze. Akazi kanjye ndakishimiye ko kamfasha kubaho neza kandi nkabasha kwishyura ibyo nkeneye. Ukuntu namenyeye bimwe mu bice by'i Kigali, negereye inshuti ziranyigisha, ahandi abagenzi nabo baramfasha, n'ahandi njya nkoresha telefoni ikamfasha kuba nageze mu kiriya aho abashije kumbwira. Icyo nabwira abantu basuzugura akazi k'ikimotari cyangwa se akandi kazi ako ari ko kose bibwira yuko gasuzuguritse, ababwira yuko nta kazi k'umunyagara kabaho kandi akazi kose ni akazi. Igihe cyose kagukemura ibibazo byawe. Icyo nabwira cyo, kazi ni kazi, kama kazi ni pesa. One, two.